ese twarebye ibikorwa biye bikorwa eske ibyo bikorwa nibyo eske ibyo bikorwa bijanye nibyo bavuga bakora njewe ndumva ari byo bininteresa nushaka kuvuga ngo mahoro ikorera LCD sibyo ariko niba mahoro yakora ibintu igomba gukorera abanyamurenge ah aho ngaho ndibaza eh ariko gani bari na LCD yashinze ifite akamaro niba yakora ibikorwa bifite akamaro icyo nico abantu bagomba kuza bareba bave mu magambo adafite ishingiyeho baje mu bikorwa jewe nayo we mahoro imyaka ine nindi myaka ibiri ndi muri secretariat yayo tanama nimwe yo muntu wari CD nigeze njamwo ta contact nimwe ta instruction nimwe takindu nakimwe ngo bijukuri nakimwe ndagihaba nicyuka gusa gushaka gusebanya sinovuga ibyo ubu ngubu ko ndari mu buyobozi ariko ndizera ko atari byo umuyobozi wese waza muri iriya class politique tiyatandukana cyane n'abahari none hagomba kuza impinduka iza n'undi muco w'ubuyobozi mushasha ugamije gusavinga abaturage no kubaka inzego z'igihugu zigenga kandi zigendera ku mategeko ubu ndabihari akarengane turagakorerwa twese ntabwo ari akarengane gashingiye kuri politiki buriya biratandukanye akarengane umunyamurenga akorerwa cyangwa se n'umututsi muri rusange cyangwa n'abahema aba turi kumwe nabo hano ntabwo ari akarengane gashingiye ku myumvire ya politiki nakarengane gashingiye ku bwoko point 3 wo ubushigikiye pouvoir wo utayishigikiye niba uri umunyamurenge niba uri umututsi niba uri umuhema nk'abatwa represente uri murarengana ibihe byiza kuri wewe uteze amatwi iki kiganiro mwebwe abadukurikiye aho muherereye ku migabane isi yose abumva uru rurimi reka tubaye ikaze muri ikiganiro kirimo abanyamakuru batandukanye je nitwa Bonfise Gapangwa Muhumure kuva kuri BMC Radio TV ndi kumwe na bagenzi banje nitwa Rutebuka Justin nkorera ikinyamakuru IITV1 and Radio nitwa Byamungu Etienne nkorera ikinyamakuru Mend Mind TV turi batatu n'ibinyamakuru bitatu kubera ko dufite umutumirwa udasanzwe tugiye kuganira muri ikiganiro ndatekereza ko abenshi atari ubwa mbere mumubonye ariko ni ubwa mbere kandi hano twe tumwakira abatamuzi reka tumuhe umwanya abanza abibwire murakoze nitwa Jean Paul Shaka tuye ahantu hitwa muri New Jersey aho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika narindi hano muri Kenya ku bikorwa binyuranye birimo ibikorwa byo gushakisha ubutabera ku bwicanyi bugize igihe buba mu burasirazuba bwa Congo cyane cyane muri province ya Sud Kivu Nord Kivu na Ituri uri umugabo ugaragara mu bikorwa byinshi bikomeye abantu bagiye bakubona kugeza aho wahuye na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Antoine Felix Tshisekedi ariko mbere yo kutuja mu bikorwa byawe abantu bakwifuza kumenya background reka dutangire wibwira abantu Jean Paul Shaka ninde yavukiye he yakuriye he gato dusubira mu mateka yawe niba ntacho bitwaye mateka yanjye ni maremare kuko nabaye ahantu henshi hanyuranye yego navukiye ahantu yitwa Irundu mu Minembwe niho nigiye n'amashuri abanza hanyuma nza gukomereza muri province ya Maniema ahantu yitwa muri Kasongo mpigira amashuri yisumbuye kugeza mu mwaka wa kane hanyuma njya ahitwa Irikasi aho ni muri province ya Katanga ho ntabwo nahabaye igihe kirekire nza kujikinshasa niho narangirije amashuri yisumbuye kaminuza ndayitangira intambara ziraba nza kuhava muhe mwaka intambara ya mbere ya Congo muri 1996 1997 niho navuye muri Congo njya mu Rwanda ntangira kaminuza y'Ubutare ndayirangiza mu biki unyemerere nize amategeko muri universite y'u Rwanda cyo gihitwaga Université y'igihugu y'u Rwanda National University of Rwanda ndangijeho nakozeho nk'umwarimu w'imyaka mike hanyuma njya kujya muri Amerika ho nakoze ibintu binyuranye ubu ngubu nkora ku mu avoka muri
muri leta ya New York. Biremewe umuntu wigiye muri Afrika kuba wagera hari ya urumuva kuka ukaba admitted ugakora nanone. Ah ntabwo bibujijwe birashoboka. Bahariho hariho ibisabwa iyo utigiye muri Amerika bijanye n'amategeko ugomba kuba warigiye mu gihugu kivuga icyongereza gifite amategeko ashamikiye ku mategeko y'ubwongereza ndetse na Amerika kuko birasa byombi icyo gihe iyo uvuye muri byo muri uvuye muri kimwe muri byo bihugu kagera muri muri Amerika ushobora gusaba yuko ukora examine wagitsinda ukaba admitted ariko muri Amerika ubundi bijanye n'umwuga w'ubuvoka tabwo ugengwa n'amategeko ya Amerika nk'igihugu ugengwa n'amategeko ya buri state nico gitumye mvuga ngo ndo mu avoka kuri baro ya New York nuko baro zo muri Amerika ni baro zishingiye ku ma state buri state bifite baro yayo hari ama state yemera nk'ibyo narimbabwiye kuva mu gihugu ka Nigeria cyangwa Kenya cyane cyane New York irabyemera icyo gihe iyo ugezeyo ushobora gukora examen wayitsinda ukaba admitted harayanda atabyemera twebwe rero tuba twaravuye mu bihugu bidashamikiye kuri ayo mategeko nka za Congo bihugu bivuga Igifaransa cyangwa se ndetse n'u Rwanda icyo gihe ntabwo wemererwa bigomba ko ugomba kugerayo ukongera ukiga byibura amasomo asabwa noneho wayarangiza ukabona kuba wakwemererwa gukora iyo examen wayitsinda ukaba umuvuga ni process unyuramo dufite urubyiruko rufite inzozi wenda zo kugera ikirenge mu cyanyu cyane cyane muri iyo faculty janye n'amategeko yifuzwa na benshi ukora ibiki kubera ko abanyamategeko bakora muri services zitandukanye icongeyeho mu ncamake abanyamategeko bakora ibiki iyo urangije iyo faculty ikiza ngewe mvuga cyo kwiga amategeko hari gihe abantu bamwe ndetse n'abana banje nge mfite abana batatu akubaza ngo iyo ugiye kongera guhitamo icyo wiga wakwigike nge ndabwira nakwiga amategeko kuko ikiza cyo kwiga amategeko nubwo aguhereza uburyo bwo kumenya ibintu byinshi ako expose ku bumenyi bwinshi mu by'ukuri bijanye n'imibereho y'abantu ubuzima bw'abantu wize rero amategeko ushobora gukora ibintu binyuranye njyewe nk'ubu mu by'ukuri akazi nkora munsi ku munsi ni akazi k'amabanki kuko muri bimwe nize icyo gihe nyine mpaye nshaka kukomba umuavoka kugira ngo nuze ibyo byasabwaga ni ibintu bijanye no kwiga uburyo mbese banki cyangwa se ibigo by'imari bigengwa n'amategeko ni ukuvuga amategeko agenga amabanki n'ibigo by'imari so nibyo nkoramwo kenshi ubu ngubu ariko ushobora guhitamo gukora mu bijanye n'ibyaha cyangwa se criminal law ukazuhagararira abantu mu nkiko barezwe bakurikiranywe na leta ushobora gukora ibijanye n'amategeko y'ubucuruzi guhagararira abantu mu bucuruzi mu makontra ibigo bisinya hagati yabyo ushobora gukora ibijanye n'amategeko agenga umurimo abantu iyo wirukanywe mu murimo bitajanye n'amategeko ukenera umuntu uguhagarariye mbese ni ibintu byinshi ushobora gukora wize amategeko kandi ikiza cyabyo ni uko ntabwo ari ngombwa ngo ube ariko wize gusa mu ishuri ry'amategeko ubundi mu ishuri ry'amategeko wiga byose noneho ukazahitamwo ibyo wumva ushaka gukora warangije akaba ari byo practicing turasa n'abari muri actualité ariko tugiye kwinjira mu kiganiro uri mu banyamurenge bake bageze muri Amerika ugakoresha amasomo wize ugakora muri ofisi mu gihe dufite abantu benshi bavuye ino barize ariko bashika amasomo yabo ntibayakurikize bakaja mu makampani no gukora ibitajanye n'ibyo bigiye mwebwe bakeya mwagize amahirwe ibanga niri bo ivuga ko tuvuga natwe twakoze mu makampani nta kazi ntakoze muri Amerika akazi ka mbere wakoze ni akahe akazi ka mbere nakoze nukoze amasahani muri resitora ariko icyo gihe n'ubundi wari metre nari mvuye kwigisha muri universite mu Rwanda
koza amasahani muri restaurant, njya gukora mu ruganda rukora ibyuma by'imodoka, bamwe mukorana bakakoza ngo se uzi kwandika izina ryawe kandi ufite diplome ya university. So ndi wabwira umuntu ngo kubera wa ukora aka kazi none nta kandi wakoze. Njyewe nakoze buri kazi kose rwose. Cyo ni cya mbere. Cya kabiri waruvuze ngo ibanga. Ikintu kinini buriya gituma abantu benshi bahura n'icyo kibazo cyo kuba barize bafite ubumenyi bwihariye ndetse ariko bagera hariya muri biriya bihugu ntibashobora kuba bakomeza kubukoresha n'ururimi. N'ururimi. Ko kugira ahantu utazi ururimi rwawe ufite ubwenge bumeze gute ntabwo bugaragaza. Ukwiye ko nabyo bikurikirana n'ibyo ari byo ufitemo ubumenyi. Ariko icyo ni ikibazo kinini abantu benshi duhura nacyo iyo tugeze hariya. Ushoboye kumenya ururimi biroroshye kugira ngo ubumenyi bwawe ubugaragaze kandi ubushyire mu bikorwa. Icya kabiri ni ukwitanga. Ubuzima bwa hariya buragoye. Ubaho ari uko wawukora. So iyo rero wumva ukeneye gukora ngo ubeho ukore n'amafaranga, icyo gihe hari igihe utagira umwanya wo kwita ku gutangira rwa rugenzi rwo kumenya ururimi, kwiga no kuzagera igihe ushobora kugera igihe cyo gukora akazi nyine wumva ufitiye ubumenyi. So ni nk'icyo, ni ururimi, ni ukwihangana, kumva yuko hari ibyo ugomba kwigomwa kugira ngo ugere ku byo ushaka kugeraho. So hari igihe rero abantu benshi batayo nzira ibananira, ururimi rukamugora bagahagarara. Uvuga indimi zingahe ubundi wowe? Kuko ikinyamurengo uvuga ni cyiza rwose, kandi nawe ndumva waragiye uba ahantu hatandukanye, ariko ikinyamurenge cyawe kiri perfect. Indimi uvuga ni izi? Ikinyamurenge cyagarutse nyuma, nari narakibagiwe. Ni rwo rurimi rwanje rwakavukire. Hari igihe nageze aho nababwiye nabayemaniye ma ntabwo twabikoreshaga cyane ukuye mu rugo, ariko bo kwiga ikinyamurenge mvuga Iringara kuko nabaye Kinshasa imyaka myinshi, nirwo rurimi rwa buri munsi. Nize mu Gifaransa obviously, muri Congo ndetse no mu Rwanda nacyo ndakivuga, n'Icyongereza n'Igiswahili. Murakoze cyane. Ndagira ngo wenda hari twarakwifuza kwinjira cyane mu mateka yawe, kuko ufite amateka meza kandi ashobora gufasha abantu benshi, ariko bitewe na introduction mugenzi wanje yavuye kuvuga ndetse nawe nibyo wavuye gusubiza, kuri uno munsi abantu barashobora kwifuza kubanza kumenya wenda hari iriya foto twigeze tubona muri kumwe na president wa leta ya Congo, ariwe president wacu. Ni foto yari ifite ayahe makuru? Njyewe ntuye muri hanze y'umujyi wa New York, nkorera muri New York. Niho haba hari inama nyinshi z'abakuru b'ibihugu buri mwaka. Muri urwo rwego rero ngira ngo nirwo perezida wa Congo Antoine Tshisekedi yari mu nama, yemera kwakira abayobozi b'amahoro n'umuryango uhagarariye uri mu banyamurenge muri Amerika. Njyewe nari naherekeje umuyobozi wacu, ntabwo njyewe mba mu buyobozi bw'amahoro, nari naherekeje umuyobozi wacu nk'umuntu utuye hariya. Bashaka cyane kumuganiriza ku bibazo biri muri Congo byibasiye abanyamurenge no kumusaba ko yagira icyo abikoraho agahagarika buriya bwicanyi. Niwo uriya mubonano rero yari yahaye umuyobozi w'amahoro, njyewe nari nagiye muherekeje. Wenda ni byiza cyane kuba mwaraganiriye mukamutura ibibazo bihari, kuba yarabahaye audience, ni ikihe cyizere mwahakuye, ni ibiki mwabashe kuganira briefly? Icyiza ni uko icya mbere yaratwakira kandi twakira neza cyane na protocole yiwe, batwakira mu buryo bwiza bushimishije, baduha umwanya nubwo utari munini cyane ariko ntabwo wari na muto. Kandi burya kwibonana n'umukuru w'igihugu umubwira ibibazo biri mu gihugu, uba wumva ari rwo rwego rwa nyuma rugomba kubwirwa nyine. Twamubwiye ibibazo nka kuriya mubizi namwe bimeze, agaragaza kuduhereza bimwe mu bisobanuro by'ukuri mu by'ukuri, cyane cyane nk'ibijyanye n'uko igisirikare cyo yasanze nawe arimo agaragaza kucyubaka ariko kidafite ubushobozi bwinshi bwo kubungabunga umutekano w'abaturage ndetse no mu buryo bwo kubahana.
na discipline atari nyinshi ibyo ni ibintu wenyine yatwibwiriraga mu gihe twamwerekaga imbaraga nke y'abasirikare bagira ndetse n'ubufatanye hagati ya bamwe mu basirikare n'abakoresha n'abica abantu nka mayimayi ziri yazo ziri hariya hari nibindi yatubwiraga ibisobanuro tukamwerekaga ko atari byo kwego tubitekereza ukundi sucyari kiganiro cyiza muri rusange icyizere no vuga twavuyemo twumva ko twabwiye ubishinzwe ibibazo kandi yatwijeje ko ari cyazabikoraho ukuye ko mu byukuri kugiye cyagiye gitambuka twagiye dusanga byinshi ntakintu cyahindutse mu byo twamubwiye gahunda yabazanye hano muri iki gihugu wasana uduha umuco wayo nubwo abantu bamaze nk'imisi bakurikira uko byagiye bigenda ariko se mu buryo bw'inshusho ya nyayo niki kigamijwe niki cyari kigamijwe hano cyari kigamijwe icyambere nuko igahunda yateguwe na groupe y'abavoka barimo njyewe barimo n'undi mugabo ngo ni Bernard Mengin uba mu Bubiligi n'abandi bavoka dukorana bari muri Congo muri Ituri mu Nord Kivu na Sud Kivu dufashwa n'umuvandimwe nawe umunyamategeko witwa Inosa tugize imyaka irenga itatu twatangiriye imurenge tugira igitekerezo cyo kuba twafata ibimenyetso bya buriya bwicanyi n'ubugambanyi n'ubusahuzi byatangiye imurenge kugira ngo tubibike noneho tuzagere n'igihe twabishikiriza inkiko zigakurikirana babigizemo uruhare tugeze aho hazamwe n'abantu bo muri Nord Kivu abatutsi hazamwe n'abahema ko nabo barimo banyura mu bintu nk'ibyo mbese tugenda twaguka buhoro buhoro nabo bavuka abandi bose tugenda kugeza aho tugeze hafi abavuka barindwi so icyo rero twari twaziye hano ni ukugira ngo twegere abenshi muri abo bantu baduha ubuhamya abenshi batuye hano mu Bugande muri Congo cyane cyane turi n'ahandi kugira ngo tubane nabo muri iminsi itatu dufate ubuhamya bwabo tuganire nabo ndetse natwe ubwacu tuganire ku izintambwe tugomba gutera mu rwego rwo gushakisha ubutabera kuri biriya byaha byose biba bikorerwa abantu cyane cyane abanyamurenge n'abatutsi bo muri Nord Kivu ndetse n'abahema bo muri Ituri wenda ntibyari bisanzwe kubona cyane cyane abatutsi bo muri Nord Kivu abanyamurenge ndetse n'abahema bihuriza hamwe kugira ngo bashakishe igisubizo cy'ibibazo bafite ese ni iyihe mpamvu kuri iyi nshuro noneho byabaye icyo nabivugaho ubundi kugira ngo abantu basobanukirwe neza ntabwo tuburanira abanyamurenge abahema abatutsi bo muri Nord oya tuburanira aba victim bakomoka muri ayo moko kuvuga mu gihe tuba tuvugira abaduhaye uburenganzira bwo kuba hagararira ntabwo tuvugira abanyamurenge bose ntabwo turi abayobozi b'abanyamurenge twe tuvugira abakiriya bacu ni ukuvuga abantu baduhaye uburenganzira bwo kuba hagararira icyo ni icya mbere kuba twabahuriza hamwe ni uko babidusabye kandi iyo uri umwavoka umukiriya akakugana kimwe mu byo tuma wanga kumureprezenta ni uko usanga hariho konfuri hagati y'uwo mukiriya n'abandi bakiriya ufite urumva tuvuge turimo turaserukira abanyamurenge aba victime b'abanyamurenge mu bwicanyi bwabakorewe mu minembwe niba haje abatutsi bo muri Nord Kivu ugasanga hariho konfuri yo kureprezenta izo nzego zombi icyo gihe wanga iyo kesi nshasha ariko mu gihe hatari iyo konfuri cyane cyane ko mu by'ukuri ibibazo birasa twebwe twumva nta konfuri ihari twaba reprezenta bose ndetse unarebye neza uko buriya bwicanyi bukorwa amagambo abuherekeza cyangwa se amagambo ahembera urwango ndetse anahamagarira kwica ntabwo atoranya aravuga abatutsi cyangwa se abanyamurenge kuri bariya abantu umututsi ni umunyamurenge ndetse no muri Ituri usanga kenshi amagambo nawo akurikiza ubwicanyi bw'abahema ni nk'ayo yose ku buryo twego biratworohera kuba twabikorera hamwe twafatikanyiriza hamwe tugakusanyiriza ibimenyetso hamwe ariko mu gihe cyo gutanga ibirego ntabwo tuvuga ngo turarega bose hamwe hari ibirego twatanze muri Nord Kivu ibyo bishingiye ku byabaye muri Nord Kivu hari ibyo twatanze muri Sud Kivu hari n'ibyo twatanze muri Ituri buri hantu rero hagenda hatangwa ibirego ku bantu bakoze ibyo bintu aho ngaho iwabo
Maître Jean Paul reka duse nabasubira inyuma gato ya tukubaze nk'umusesengu cyangwa umunyamategeko ubundi ikibazo c'abanyamurenge hariya muri Kongo n'abatutsi muri rusange mubona giterwa niki kuko kigize imyaka myinshi kugeza kuri none nubwo muri muri no processes abanyamurenge navuga ko ari aba victime hafi bose ndetse nabandi mubona ibibazo biterwa niki umuntu abizarangira gute nk'abanyamategeko mu magambo make buriya nta kibazo giterwa ni impamvu imwe cyane cyane mu bintu bijanye n'imibereho y'abantu ibibazo sociale ushobora gusanga bifite impamvu nyinshi ariko impamvu nini y'ibi bintu tuye tunyuramo n'ubuyobozi bubi urebye mu byukuri nka buriya bwicanyi buwe bukorerwa bo abanyamurenge cyangwa se abahema n'abandi bushingiye kuri politiki politiki yo muri Kongo ishingiye ku icyo bita populisme kuvuga amagambo aryohera abaturage ariko mu byukuri atanafite n'akamaro bamariye rero ubu ngubu muri Kongo kugira ngo ugere ku butegetsi ugomba kugenda ukabesha abaturage cyangwa ukababwira nzabakorera ibi n'ibi n'ibi bakagutora bamara kugera Kinshasa ukashaka amafaranga yawe n'umuryango wawe mu byukuri bya bindi byose wavuze ntiyagire n'icyo ukora muri mu burasirazuba rero ikigezweho ni ibintu bibiri no kubwira abaturage ko uzabirukanira abanyamurenge n'abatutsi basigarana ubutaka bwabo umuturage ukennye kumubwira ngo uzabona ubutaka niko kumubwira ngo n'ubutunzi ntibatekereze cya kabiri ni kiriya kintu cyaje muri Kongo cy'urwango rw'u Rwanda n'abanyarwanda abantu kugira ngo agere ku butegetsi bamutore n'ukwihanukira akavuga u Rwanda akarutuka kubera impamvu muzi u Rwanda rwagiye muri Kongo inshuro nyinshi muri izi ntambara zagiye ziba noneho ugasanga kubera ibyo bintu byombi ubutegetsi muri Kongo bushingiye ku macakubiri bushingiye ku moko ndetse n'ubu ngubu hari n'ibindi bice bya Kongo bitari mu burasirazuba abaturage naho bagenda basubiranamo kubera iki kubera abanyapolitike baza bakababwira ngo umwanzi wawe nuriya ariko mu by'ukuri kigamijwe ni inyungu z'umunyapolitike ntabwo ari so hagomba rero kuba impinduka mu miyoborere y'igihugu kugira ngo ibibazo birangire ubundi mubona urwango abanyamurenge bangwa n'abagenzi babo bakongomane kuko rugeze kure noneho aho bigeze byahereye muri Est ariko bimaze kugera mu gihugu cyose ibi bintu byatangiye ryari mubona impamvu ari iyihe banga abanyamurenge kariya kageni njyewe ntabwo nzamvuga amagambo muri rusange buriya hari abakongomani benshi batanga abanyamurenge cyangwa batutsi barahari rwose benshi hari n'abandi batabazi hari n'abandi ntacyo bibabwiye hari n'abandi atarigera ahura n'umunyamurenge cyangwa umututsi n'ubuzima bwiwe so icyo tukirelativize urwango rurahari hari abarufite mu by'ukuri ariko hari n'abenshi batanarufite rugeze kure byo ni ukuri ariko burya njyewe nizera ko habaye eforo nkeya gusa mu buryo bwa leta mu nzego za leta ntabwo byatera ubwoba ikibazo ni uko leta ibyihorera ndetse ugasanga hari naho ndavuga leta ariko reka mvuge abantu muri leta bakabikoresha ariko habaye leta ivuga ngo iki ni ikibazo reka tugihagurukire burya si ngombwa ngo abantu bakundane naho dutuye muri Amerika hari igihe ubona hari umuntu ukabona arakurebye akakwanga arakwanze kubera wenda uri umwirabura cyangwa ikindi ariko agatinya imbaraga za leta mukabana amahoro aho niho natwe tugomba kugera muri Kongo si ngombwa ngo buri muntu agukunde ariko niba atinya imbaraga za leta muzabana kandi mubana amahoro mu busanzwe mu bibazo abanyamurenge bagira akenshi nuko usanga babita abashitsi bavuga ko ari abanyarwanda ndetse n'abari abatutsi navuga bo muri Nord ariko mu bundi buryo urebye abanyamurenge nabo hari ukuntu ubona batiyumvamo ubukongomani bamwe mu by'ukuri hari aho ugera ugasanga abanyamurenge niba ari kumwe n'umukongomani akavuga ngo dore bari abakongomani we akumva ko umunyamurenge ari nk'undi muntu utari umukongomani ubona kuye karita kute asosiya n'abandi bakongomani ko abanyamurenge bidashobora kuba impamvu nayo ituma bakomeza kuba nk'abashitsi mu bandi bakongomani bo aho ni handi navuze ko nta mu bibazo bijyanye n'imibereho usanga hari igifite impamvu nyinshi
kutiyentegra no kutafirma identite yawe bise kutemera uriwe navyo ni kindi kibazo ukuye no kuvuga ngo bituma ngo abandi banye ko ngo bakomeza kugwita umushitsi kubera kutemera uriwe kuniba niba uri umunyamurenge kandi murenga ari muri Kongo no kuvuga ngo uri umunye Kongo waba ubishaka utabishaka uri umunye Kongo ushobora kuba ukindi gihugu nabyo birumvikana ta ubungo w'identite zishingiye ku gihugu zigenda zihinduka uri umunye Kongo none je ukazaba umufaransa cyangwa ibindi ariko ufite inkomoko yo muri Kongo uri umunye Kongo so icyo ni cyambere umunyamurenge agomba kwiyumva ko ari umunye Kongo kuko imurenge ni muri Kongo nta gihugu cyitwa imurenge gihaba kugira ngo bisobanuke metre hano turi muri diaspora twese turi hanze y'igihugu ariko mu by'ukuri hari igihe ureba niba president aje hano yatanze audience y'abakongomani ugasanga nta munyamurenge urimo kubera ko hano bafite mutualité yabo ariko ntibari muri association y'aba diaspora kuko nje ndabivuga nk'umunyamakuru nshobora kuba ari njibamo cyangwa turi nk'ababiri muri diaspora tibaza amakuru y'igihugu kugera muri ambassade hano nk'abashitsi mu gihe abandi bakongomani bahura na ambassadeur babajene cyangwa abagabo si hano gusa narabibonye muri Ethiopia na hariya mbona mahoro cyangwa umunyamurenge kumva karavuga minembwe karavuga imurenge nkaho ari igihugu mu by'ukuri tibafate ko Kongo cyangwa nibazo za Kongo byose navyo bitureba ico cyo ubona kitazadusubiza inyuma ntabwo kizadusubiza inyuma gusa kidusubiza inyuma niba uri umunye Kongo icyambere cyo buriya nibibazo byacu tuvuga by'akarengane no kwicwa no gusenyerwa ntabwo bizabona igisubizo ibibazo bya Kongo bitafite igisubizo so sinzi kwaho twumvikana solution ku bibazo by'umurenge ni solution iva muri Kongo mu gihugu cya Kongo ntabwo iza imurenge hazaba paradis ibuvira ni Bukavu no muri Noro n'ahandi hakimeze kuri twese tuzakirira hamwe cyangwa twese tuza so icyo ni cyambira dusubiza inyuma mu by'ukuri ariko bashobora kuba hari n'impamvu iyo ni impamvu ya mbere twebwe twenyine hari igihe tutiyentegra hari igihe tutiyumva kimwe n'abandi ngo dusabane ngo twumve ko dufite ibibazo duhuriyeho nk'abanye Kongo icya kabiri hari n'igihe ushobora kubigaragaza abandi banye Kongo bakakugizayo hari aho byabaye ariko kubera nyine extremisme yagiye ba mu bantu urwango rwa rundi bavuze hari igihe mushobora kuvuga ngo turaje nazwe duhure turabanye Kongo twese tugira association imwe abandi bakavuga ati mwebwe muri abanyarwanda tubashaka navyo n'ukuri hari aho byagiye bi so hari impamvu nishi ariko njyewe rwose ndi mu bantu bemera ko ibibazo by'iwacu ni ibibazo by'igihugu tugomba kureba igihugu muri rusange tugomba kureba kumva yuko ibibazo bizabonerwa ibisubizo muri context y'igihugu apana gusa context ya gace ngo ni murenge murenge ni hato cyane ntabwo waba ufite igihugu cyose numara ngo wowe ufuka singi kumu ahantu hamwe gusa okay murakoze cyane waruvuze ko mugize imyaka itatu mutangiye iryo urwo rugaga rw'abavoka ni nk'izihe mbogamizi muhura nazo kandi zibaye zihari n'izi strategy byenda muri kwiga kugira ngo muzahangane nazo bo imbogamizi nini ni environment dukoreramo urabona ibibazo bijanye n'umutekano niba ugomba kohereza abantu minembwe baranyura he cyangwa imasisi umutekano wawe ni ikibazo uburyo bwo kugerayo iyo ni imbogamizi imwe nini cyane twagiye tubona inkunga mu by'ukuri cyane cyane ziva muri za mutualité nishi z'abanyamurenge ubungubu ndetse kuvaho abo abatuye muri Noro baziye n'abahema nabo baratangiye kudufasha nk'ukuri iki gikorwa baduhaye amafaranga yo kwishyura aha hantu turi biragenda biza mu bijyanye n'amafaranga ariko imbogamizi nini ni umutekano aho dukorera icya kabiri kinini ndetse kinatuma tutagera aho twifuza ni leta kuko twebwe turegera leta ya Kongo kandi nk'uko nababwiye ibibazo by'ibibiye biba byabaye politike cyane kugira ngo twizere ko mu by'ukuri abantu babe babikora dushingiye ku bimenyetso bakagombye kuba bashikirijwe inkiko bagakurikiranwa birakorwa icyizere ni gike cyane hari naho tugera tuye tuvugana nabo bakatubwira ati twabonye ibirego twabonye n'ibimenyetso nta mafaranga dufite yo kujya gukora amaperereza ibyo ni ibindi bibazo nyine by'imikorere ya leta ya Kongo nicyo kibazo kinini gihari kugeza ubu
So strategy wavuze turazitekerezaho gukomeza ku engagea leta kureba uko wenda twazaza tu dushira pressure ku bantu bafite ayo madoshi kugira ngo bayakurikirane ndetse no kwitabiza kwitaba gutabaza n'izindi nzego zishinzwe ubutabera nkabiriya twavugaga byo kuja mu ruki kompuza amahanga hanyuma byenda kuri aba batangabuhamya hariho abavuye mu gihugu cyacu cya Congo byenda umutekano wabo twaba expose ku byenda kuri media batanze ubuhamya n'uburenganzira bwabo ariko se umutekano wabo mwamwara gutekerejeho mu buhe buryo bo buri muntu utanga ubuhamya abayemeje abayemeye ko ishusho yigaragara cyangwa itagaragara ibyo byo ni n'uburenganzira bwa buri muntu kandi gutanga ubuhamya n'uburenganzira kubikora cyangwa kutabikora gusa iyo tuwe dufata ubuhamya bwo kujana mu rukiko iho tugira ishusho zabo twebwe tukabisigarana none tugatanga ubuhamya bwanditse gusa ndetse hari naho namazina yabo tuyasiba tugashiraho amanimero ibyo nibyo duhereza leta nibyo tujana mu nzego za leta kuko tutaba twizeye nyine umutekano w'abantu mu gihe tuba dutanga amazina naho batuye so icyo gihe dushiraho amakode tugasigarana amashusho tugatanga amagambo gusa ikindi mu gihe babigiye mu ruki kompuza amahanga byo rwo bafite uburyo bashiraho bijanye n'umutekano w'abatanga buhamya hanyuma uvuze ko nubundi mugize imyaka itatu mukora ariko urebye ibyago n'ubwicanyi bwagiye buba muri kiriya gihugu n'imyaka myinshi guhera kuri za murere na mbere yaho hanyuma se iri tsinda ry'abavoka muteganya kuzaburanira ibyaha byose muri rusange byabereye muri Congo mu gihe ibimenyetso bigaragaye cyangwa hari imyaka byenda muheraho kugira ngo aribyo muzakomerezaho muburanira oya turimo turakora ibi byubu twatangiye tuvuge nko aho twatangiriye murenge ni ibintu byatangiye muri 2017 niho dufitiye abatanga buhamya 2017 bibiri kugeza nanone ko ariko ntabwo ibya mbere yaho twagiye tubikoraho hanyu bivuga ko na buriya bwicanyi byenda bwabereye hariya mu Gatumba muri bimwe muri gukora ntabwo biri muri agenda y'ubutabera muri oya muri biturimo ntabwo buri reka njewe ngaruke muri community uko ukora iki muri mahoro mukorana gute njewe ku giti cyanjye cyangwa collective ku giti cyawe ku giti cyanjye ngize imyaka myinshi muri Amerika nabaye secrétaire wa mahoro muri za 2009 nako na 7 2009 nza kuba perezida wa mahoro kugeza 2012 ngirango cyangwa na 3 so urumva nayo we mahoro imyaka manda 2 na mbana secrétaire wayo nakoze muri mahoro imyaka 6 muri zose hamwe guhera icyo gihe nararitayarinze muri mahoro ubu ntashingano ufite muri mahoro aya ndaza ubu ntashingano ufite ndi umunyamuryango usanzwe nshobora kwitabazwa kubera wenda ubumenyi bwanje bwihariye mu mategeko n'ibindi ariko ntabwo mba mu nzego z'ubuyobozi z'umuryango nk'umutura gutuye muri Amerika hari umuryango w'amahoro kuko n'ubundi no mu bindi bihugu hari indi miryango igiye ihaba ariko hakaba n'umuryango wa mutuality ni imiryango akenshi twicara tubona isa n'ikoranaho cyane cyane habamo kutumvikana kandi bose ari abanyamurenge wewe nk'umwe mu baturage bari hariya ubona kutumvikana kwabo gushingiye kuki icya mbere njye sinovuga ngo mahoro ntiyumvikana na mituwali novuga ngo mituwali te yagiyeho ariyo ivuga mahoro ibitagenda muri mahoro kandi yabaye muri mahoro yavuye muri abayitangiye ndetse bamwe bari n'abayobozi muri mahoro so bavamo baje gutangira mituwalite bavuga ngo ibyo mahoro yayikora si byo bo bagiye gukora ibindi sibyo nibwo buryo bwiza bwo kuvuga uko bimeze njyewe nza mbireba ngasanga bidatandukanye n'ibindi biba muri community z'abanyamurenge nk'amakanisa buriya ni nk'aho tutazi gukorera mu miryango icyo bisobanura ubundi gukorera mu muryango ntibivuga ngo ugomba kuba ngo wumva ndetse wumvikana n'ibikorwa byo habe no kuba mu buyobozi bw'umuryango hari igihe hari ibintu bikorwa n'umuryango ubereye umuyobozi ariko utabyumva ijana ku ijana kuko n'abantu benshi ntabwo abantu benshi bazagira igitekerezo kimwe cyangwa bumva ibintu kimwe
iyo uri mu muryango akaba hari ibintu unengamwo kandi ukumva ko wenda bikozwe wa umuryango wako waba mwiza kurushaho uza wiyamamariza kuyobora ukureho aba uyobora wowe uyobore ugeze ku ushaka kugeraho ariko ndi wazo uba mu muryango niba hari ubonye bitagenda muri wo uvemo ushireho wundi none se nugeramo naho timumvikane naba urimo naho uzavaho genda ushireho wundi so ivyo rero ni ibintu bijanye no kutumva uko imiryango ikora icyo ni cyambere cya kabiri haba hari abantu bafite buri hari abantu bakunda kugaragara cyane iyo abonye cyangwa se bakunda kuvugwa no kugirwa ibitangaza iyo abonye atabona umwanya we wahantu agashaka nyine akantu nawe ashiraho nawe agaragara avugwe ibintu nk'ibyo so njye ndumva ibyo ni byo mpamvu nini ubona zabiri ya bintu biri hariya gusa ikintu kimwe njyewe nzangaya kandi nzambona mu bantu benshi birwa bajya mu YouTube channels zacu z'abantu bavuga ururimi rwacu hari n'ikintu kibanze twese tugomba kugira k'abantu n'uburere bwiza umuntu ujya kuri YouTube channel nk'uko niriho hano ngatangira kuvuga undi muntu nabi nkamutukanga ndibaza n'uburere bumbuza kubikora n'uburere busanzwe bumbuza kubikora hari ibintu byinshi navuga kuri YouTube kubijanye n'akarengane kareka dukorerwa kuhamugarira abantu gukundana no gushira hamwe k'abanyekongo kugaragaza wenda ibitagenda muri leta hari ibintu byinshi wavuga nawe kuza wiruka utuka abantu uvuga amagambo atari yo uwo mwanya wawukoresheje ibindi bizima ukareka ku nawe kutumvikana mu miryango ho ibisanzwe ariko urebye uko abantu babikora njyewe mbona ari ibyo ngibyo kudasobanukira ko imiryango ikorwa no kutamenya mu by'ukuri icyo abantu bashaka rimwe na rimwe hari zimwe mu ngingo berekana nimba ari zo zishobora kuba ziremereye cyangwa nimba ari ukuri zishobora kuba ari impamvu yumvikana akenshi bavuga ko mahoro ari umuryango washyizweho na RCD ukora munsi y'ubuyobozi bwa RCD kandi RCD nayo ngo ikaba ikora sous dépendance ya FPR ibyo ni bimwe mu byo bagenda bagarukaho bityo kugeza muri ibikorwa tubasanzemo hano nabonye mu munyamategeko witwa Bernard Menge n'ubu ngubu mu biganiro twakoze barimo baragenda bamugaruka bavuga ati uyu nguyu ni umuntu ukorana na FPR bityo rero mureke gukomeza kutujana muri FPR ibyo bintu wabivugaho iki ko nzi ko amakuru menshi uyafite naje barabimbwira nje ntagishasha kirimo naje barabimbwira ndavuga bambwira ibyo bakubwiye icyo ushaka kuvuga kuva dutangiye gukorana bagiye babivuga icyo no kubwira reka mpere kuri icyo mahoro RCD u Rwanda FPR ibyo nk'ibyo buriye ikintu nje nza nibazaho iyo umuntu aje akagutuka sibyo ngahita mvuga ngo wowe ibi biba bivuze ko ari byo cyangwa atari byo kandi burya gukora statement sibyo statement ni uvuga koze declaration mahoro ikore yashinzwe na RCD ugomba gutera intambwe ukavuga ngo dore ikigaragaza ko mahoro yashinzwe na RCD kimwe bibiri bitatu ntabyo bazavuga gusa ngo murebe ngo mahoro ibi so icyo ni cyambere cya kabiri nidushake twemere ngo niko bimeze sibyo uko ibyo wavuze byose niko bimeze mahoro yashinzwe na RCD ikorera mu kwa kwayo ibyo byose sibyo cyangwa se nk'ibyo waruvuze by'uyu mwavoka ese twarebye ibikorwa biye bikorwa ese ibyo bikorwa nibyo ese ibyo bikorwa bijanye nibyo bavuga bakora njyewe ndumva ari byo binenteresa nushaka kuvuga ngo mahoro ikorera RCD sibyo ariko niba mahoro yayikora ibintu igomba gukorera abanyamurenge aho ngaho ndibaza ariko niba ari na RCD yashinze ifite akamaro niba ikora ibikorwa bifite akamaro icyo nicyo abantu bagomba kuza bareba bave mu magambo adafite icyo ashingiyeho baje mu bikorwa njyewe nayoboye mahoro imyaka ine n'indi myaka ibiri ndi muri sekretariya yayo nta nama n'imwe yo mu nzu wa RCD nigeze njyamo nta kontakite n'imwe nta insitirikisiyo n'imwe nta kintu na kimwe ngo ubije ukuri na kimwe ndagihaba nicyuka gusa gushaka gusebanya sinovuga ibyo ubu ngubu ko ntari mu buyobozi ariko ndizera ko atari byo njyewe ndeba ibikorwa
nakubwiye ko twatangiye iki gikorwa cy'ubutabera ari mahori dushigiki kugeza n'ubu n'izindi mitwarite zagiye ziza ziva mu bindi bihugu z'abanyamurenge eske ni kibi mutubwire ngo ubutabera mwe mushakiriza abanyamurenge ni bubi mureke kugufandinga okay kimwe n'uyu mugabo duwe dukorana mutubwire ngo collective yanyu ibyo mwe mukora tabwo biri mu nyungu z'aba victime banyu muvuga muharanira aho kutubwira ngo uriya muvuka ngo za ubu ngubu mwabonejo hari umufrero cyangwa umubembe mbaye mvugira kuko akazi k'umuvuka nuko represente umukiriya wiwe nababwiye ngo ikintu kimwe gituma umuvuka yanga urubanza nuko haba hagaragaye conflict hagati y'imanza afite n'izinda ahabwa ariko umuvuka icyo ashinzwe n'ukuburanira ababimusabye so uyu mugabo nawe kimwe nanje afite abakiriya biwaburanira mu gihe cyose nta conflict yagaragaye kandi byo ni ibintu tuganira buri gihe mu gihe haba hari conflict umuntu ari recuse niko babyita mu gihe nta conflict hari uharana inyungu z'abakiriya bawe twebwe ibyo muzatuwe variwaho ibyo muzadukira urubanza niba ariko nabivuga ni ukuvuga ngo ibyo muvuga mukorera abakiriya banyu nta bumwe mubikora mwagiye gukora ibindi ariko niba tukiye dukora tugamije inyungu z'abakiriya bacu ari byo muzareba mureke kuvuga ngo Jean Paul yaburaniye nanaka kuko niko kazi kanje no kuburanira abantu bose mugiye nta conflict nimwe hari okay hanyuma byende kibazo cyanjye cyanyuma twagize amahirwe yo kubona nk'umunyamategeko mu minsi ishize twabonye icyegeranyo cy'impuguke za UN aho cyaje kibasira benshi bo mu bwoko bwacu ndetse na nyuma yaho nka Dr. Lazare aza gufungwa nk'umunyamategeko uburyo byenda byakozwemo uburyo bya twe tubyumva gukya kubera ko tarabara abanyamategeko kandi ndibaza ko na benshi babyibaza ariko kuba tugize amahirwe yo kubona nagira ngo tubarize benshi icyo cyegeranyo nimba warakibonye cyakozwe mu buryo bwujuje amategeko ikindi kandi iyo cyegeranyo cyasohotse nka kuri ingaruka byenda kigira kuba kigaragayemo babimeze gute bo cyambere sinovuga ngo ngwiriya raporo ngo ufite agaciro mu buryo bw'amategeko kuko ndabizi ko ibirimo byinshi ni ibintu biraho bidafite icyo bishingiyeho ngwereze nk'urugero kuvuga ngo Lazare ni mambure w'amahoro ngo mambure influence w'amahoro dushaho ngaho bubeshi ko Lazare ndatuye muri Amerika aba hari so hariho ibintu byinshi usoma muri iyi raporo ugahita uvuga ngo abangaba ntabwo bazi ibyo barimo bavuga buriya bari abita aba expert ntabwo ari kuvuga ngo baba bazi ibintu wewe nanje tuzi hari iwacu n'amazina bafite ni ibihugu biba supportinga ni baragenda bagahamagara umuntu kuri telefone akababwira bamara bagakora raporo so iriya raporo ari ukuvuga ngo uraje mu rukiko tuburane hari byinshi bitafite icyo bivuze bitanakwemerwa no mu rukiko wavuze ngo ingaruka zayo ikibabaje nuko kubera nyine n'ubumenyi buka abantu bagira nko mu bihugu byacu ndetse usanga nyine tana butabera buhari abantu benshi babigwamo kuvuga gusa ngo bamushyize muri raporo nicyo kibabaje ariko ubundi habaye hari uburyo bwiza bwo kuvuga ngo hari sisteme y'urukiko y'inkiko zigenga umuntu yashobora kwitabaza tangaruka mu by'ukuri ya raporo yakagize ku bantu umuntu wari wese hari Dr. Lazare afungwa abantu benshi bakomeje bavuga ko hari ikibazo kigiye kuba ku banyamurenge ndetse yewe bamwe bakavuga ko Dr. Lazare n'umwe mu bantu bakomeye b'abanyamurenge ati kuba afashwe muri buriya buryo akajanwa Kinshasa biragaragara ko n'abandi bose bamuri inyuma nta muntu ugifite ubudahangarwa mu banyamurenge muzukuri ndetse bigaragara ko wenda hari abanyamurenge bagiye kwisanga mu kaga gakomeye kuko wenda hari nta wundi muntu usa n'utinyitse bashobora kudafata ngo bamufunge bigahorana n'iki kintu waruvuze ukavuga uti iyi raporo nta gaciro ifite ariko nanone nimba idafite agaciro kubera iki abayirimo batangiye gufatwa bafungwa urabona ko banatangiriye ku muntu ufite agaciro kanini muri komunote y'abanyamurenge z'umwihariko bo icyambere cyo byumvikane ko ntabwo ari wo wa mbere ufunzwe mu banyamurenge hari benshi cyane bari muri prison mu buryo bw'akarengane so ntabwo ari wo wa mbere icya kabiri wabivuze ni umuntu ufite ibikorwa biremereye cyane hariya kuri tera kandi mu by'ukuri ufite akamaro muri komunote
sinzi kono birashoboka ko wenda bamufashe bashingiye kuri ya raporo cyangwa se no kubindi titubize muzukuri birashoboka nabyo naho budahangarwa bwo umuntu umuturage wese nta budahangarwa afite mu gihe haba hari ibyakurikijwe mu gufatwa ikibabaje gusa nuko ubone inzego ziwacu inzego z'ubutabera iwacu zikoreshwa ku nyungu za leta nicyo kibabaje naho wundi buryo igitumunda aba agira ubudahangarwa nuko aba ari protege n'amategeko y'igihugu mugihe rero ayo mategeko adahari umuntu wari wese yafatwa agafungwa karenganywa ndakimurenganura usibye Dr. Lazare hariya muri kiriya gihugu turabona abanyamurenge benshi n'abandi batutsi bakomeza gukoregwa ama arrestation arbitraire bakabafata mu by'ukuri ntacaha bafite ubu benshi bagize imyaka muri makaranti banajanwa mu nkiko ngo baburanishwe kandi nk'abanyamategeko murabibona ko mu by'ukuri ari leta ibahohotera cyangwa ibikora ku nyungu zayo nk'abanyamategeko kimutarega leta ngo ikurikiranwe ireke gukomeza kurenganya inzira karengane cyangwa abantu babazize uko baremwe bo si icyambere cyo sinovuga mu buryo rusange ngo umuntu wese wafashwe agafungwa akagira imyaka muri prison ararengana wenda ibyo ngivyo si bose yesa araba afite ibyaha ariko uri siri ko hari nabandi barenganye barahari benshi hari benshi bafatwa gusa kubera babonye n'umusore w'umunyamurenge bamusanze bukava ari kuri moto baravuga ngo nitwirwaneho baramufata baterera amakara barahari nabo benshi niki dukora twebwe muri iyi team yacu ntabwo dukora izo cases z'abantu bafatwa bakanafungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko hari bamwe ngira ngo bafite abavoka simbizi neza cyane ariko bambwiye ko hari abavoka bamwe bazababuranira wenda bo ngabo babisobanura neza kundusha ariko ikibazo kinini nico warangirijeho ahandi mu bindi bihugu byiyubashe bigendera ku mategeko iyo umuntu yafashwe muri buriya buryo urega leta kuko leta ntifite uburenganzira bwo gufunga umuntu no kumushyira muri Brazil ya myaka itamushyikiriza urukiko ariko se muri Congo uwo muco ntabwo urahagera ukwiye ko bitanakorwa n'uwo muco ntabwo urahagera umuntu aja muri atari no muri makara akaja muri buriya ziriya prison zo bita ngo ni za service de renseignement buriya ziriya ntabwo ari prison zemewe n'amategeko ya Congo buriya ariko zirahari zirakorwa abantu bajyamo usanga agize mwamezi nta dosiye n'imwe ntazi ibyo babaye bamurega arahuta mu kubera iki mu kubera yuko nta inzego z'ubutabera ntizikora mu gihugu cyacu umuco wo kubahiriza amategeko ntawuhaba nicyo kibazo kinini none bizarangira gute ntabwo bizarangira kubera ko aho bigeze usanga abakongomani baranze iwabo kubera akarengane k'imyaka ubu nubwo twagiye tuvuga ngo abanyamurenge benshi ari ukuntu bivuga kwabo ntibita abakongomani ngira ngo bamwe banabiterwa n'akababaro no kumubwira ngo atahe muri Congo akumva ahubwo yaje mu kindi gihugu so ubona bizarangira gute mu gihe biriya bibazo nyine bikomeje kumera kuriya icya mbere njyewe singira icyizere ko bizarangira vuba cyane bizafata igihe ariko urufunguzo rwabyo ni impinduka mu butegetsi ngenza ntekereza ngo icyakiza Congo ni revolution ni ukuvuga bariya abantu bari mu buyobozi none bose bakavaho hakaza amaraso mashyashya mu gihugu azanye imyumvire mishyashya ahindura imyumvire y'ubuyobozi kuko buriya mu muco w'ubuyobozi wa Congo ntabwo turagira imyumvire y'ubuyobozi nk'ubu ngubu tube tuganira umuyobozi wese waza muri iriya class politiki ntiyatandukana cyane n'abahari none hagomba kuza impinduka iza n'undi muco w'ubuyobozi mushasha ugamije gusavinga abaturage no kubaka inzego z'igihugu zigenga kandi zigendera ku mategeko ubu ntabihari nicyo kibabaje nk'umunyamategeko mu by'ukuri bitewe n'ako karengane n'intambara zigize imyaka zikoregwa cyane cyane abatutsi muri Congo no gusigara inyuma kwa est ya Congo haba Sud na Nord na za Maniema hari abaturage bageraho bifuza bakavuga ati turifuza balkanisation abantu bikukire est yimenye kuko turabona n'andi ma province nka za Katanga hari igihe mbona bazamuye amadarapo ngo bikukiye byerekana ko hari responsabilité ya buriya buyobozi buhari ariko noneho tukibaza tese
kugira ngo balkanisation ibe kugira ngo igihugu kibe federale kugira ngo igihugu cemegwe gicikemo nka kuri za Sudani zabaye za za Somali bisabiki birashoboka aho ntamategeko hari Well, birumvikana kuko abaturage buriya iyo babuze leta leta ntahiba muri Congo buriya leta muri Congo ibahandu hatu cyane ntabwo ari muri este gusa muri Congo muri rusange hari umuvandimwe twaganiraga nawe hano uvuye Kinshasa atubwira ukuntu hari ibice bimwe muri Congo centrale iriya hitwaga Bazaire tareti haba ku buryo umuntu ushinzwe gukemura impaka ni umupadiri donc tibazi leta leta bazi ni kanisa rya katolika so leta muri Congo rwose isigaye ahantu bamwe gusa leta muri Congo niyo kuguhohotera gusa ni isigaye ariko ndakuguproteja takuba ku muhanda takuba ku bitaro tayihari so muri cyo gihe rero abaturage bumva niba leta idahari kandi iri kuri Kinshasa reka twakwigiriye yacu hano umuntu akama yumva ngo niba igihugu gicitsemo tukagiriye cyacu gihugu hano niba ari katanga ari kubizitwa kose tuzabaho neza ariko nabyo si garanti ntabwo ari garanti ngo niba byoba ngo mwobaho neza cyangwa no kubijamo tukaba bikaba bibi kurusha uko bimeze none ahanga rero nga sa Sudani yabaye igihugu ariko basubiranamo hagati yabo bonyine barimo baricana nabo so icyo ni cyambere cya kabiri sinshobora kukubwira ngo byoba gutsimbise je wabambaje opinion yanjye sinonabishyigikira ko njewe niba ndi mu gihugu nka Amerika kingana kuriya kandi mbona gifunctiona gifite icyo kimariye abaturage ndibwira ko ubunini bw'igihugu n'ubwinshi bw'abaturage ni byiza kurusha uko tuba twe twifuza ngo akantu gatoya k'abantu bakeye njewe niko numva umuti gusa ni hehe ni gute icyo gihugu kinini gifite n'abaturage benshi cyayoborwa mu buryo abaturage aribo bareberwa apana abayobozi ni ukuvuga ubuyobozi bukegera abaturage kandi bukabakorera aho ngaho niho hari umuti kuruta kuvuga ngo bwicitsemo ngo tukagira icyacu biriya by'amadarapo ni nostalgie nukuba desperate nicyo gituma abantu batekereza ko biriya byaba byiza kurusha ibihari Kuri none umubano wa Leta ya Congo n'u Rwanda wabaye mubi bigera ku rwego rukomeye ubusabane bugenda babubi ambasade iva hariya indege Rwanda yantikiyagera mu by'ukuri bakabashinja ko basute na M23 nk'umunyamategeko cyangwa se nk'umusesenguzi ubona mu gihe ibihugu by'ibituranyi byari bisanzwe bibana bihahiranira kuriya umubano ukomeje kuba mubaho bigeze ubona bishobora kugira izengaruka mu gihe byakomeza kuriya bo ingaruka zo zirahari kuko niba wari umucuruzi urangura ibintu byawe Kinshasa ukaza kugurisha Goma cyangwa uva Goma ukagurisha mu Rwanda nibe by'ibihugu byombi bitumvikana obviously hariho ingaruka ibyo ni ibintu bihita bigaragara sibyo yaba byashobokaga ngo ibihugu byacu bihahirane bibana amahoro bihahirane abatu kuko mu byukuri abaturage nibo babenefisha n'umubano mwiza w'ibihugu ntabwo ari abayobozi gusa n'abaturage mugihe rero hataba hari umubano mwiza bigira ingaruka ku baturage ibyo bituma hataba umubano mwiza wabivuze bamwe barega banga umushigikira abandi nabo bakavuga ati namwe mushigikira baturwanya ibyo birahari urabibona mu maraporo yose asohoka ngira ngo yaba byashoboka ngo bicare babirangize babana amahoro ku nyungu zacu twebwe abaturage bya ubona gukemuka kwa biriya bibazo na ziriya ntambara cyane cyane tuvuge M23 igwana na Leta ya Congo aho basaba ko ibiganiro leta nayo ikabyanga ubona gukemuka kwa biriya bibazo bizakemuka gute ikibazo kinini buriya muri Congo nuko nabivuzeho mbere ubutegetsi bwa Congo bushingiye ku bintu byubakitse ku moko bishingiye no kuri populisme populisme simbaye mbona ijambo ryiza no sobanura ikinyamurenge kuvuga ibintu biryoheye amatwi y'abantu ubu nyine ikintu kiryoheye amatwi y'abantu muri Congo
kuvuga umututsi nabi munyamurenge ni impunzi nako yere bari abatakwira numushitsi yaje jo bundi yatwibije ubutaka harimo abasirikare baba infiltrer mu gisirikare cyangwa biri byose nibyo biryoheye abaturage hakose ari cyo bibamari tacyo ariko birabaryoheye nico gitumubona bose baye babivuga ndetse abenshi barabikoresha kugira ngo agere ku butegetsi muri iyo context rero biragoye kugira ngo ngo leta ya Kongo ivuge ngo ngiye kwicarana na M23 sibyo kuko aravuga nicarana nabo sinzaba ngivuze biriya bintu biryoheye amatwi y'abaturage bituma mba ngira popularity cyo ni kibazo mbese ubuyobozi bw'igihugu no butegetsi buracyashingiye ku bintu bidafite icyo bimari abaturage ariko njyewe mbaye umuyobozi ari njyewe mbaye president wa Kongo uwo munsi nuhamagara umuntu wese ufite intwaro ufite icyarwanira kamubwira ngo kurarwanira iki ngwino wicare erega ntakintu cyiza ngo kugira igihugu kirimo amahoro kuko buriya umutungo munini wa Kongo urimo uraja mu ntambara tuwawe wubaka ibitaro tuwawe wubaka imihanda tuwawe ugira gute sibyo kubera intambara so Kongo igize amahoro umutungo wayo mwinshi woja mu bikorwa bigamije guteza imbere abaturage ikibazo wenda ni babandi barwana badafite icyo barwanira gufata intwaro gusa ukagenda ugatangira kwica abaturage ukavuga ngo ibi ni ibi abo ngabo bien sûr leta irabarwanya kumva no kubarwanya ariko umuntu uvuga ngo dore njyewe akarengane mfite mukore ibi ni ibi kubera ko utamwumva niba bizana amahoro mu gihugu bikatuma abantu biteza imbere kubera ko utamwumva Turasa n'abarimo bagana ku musozo w'ikiganiro wagiye uvuga ikintu tukagitangira n'ikibazo wenda ntituza kuvuga ngo solution ni iyihe ariko reka dusoreze ku kintu cicara kivugwa cyane cyane na bamwe mu banyamurenge kandi bariri iwanyu mu bihugu byo hanze bavuga nabi leta y'u Rwanda na bamwe mu banyarwanda bakavuga ko ingaruka nyinshi abanyamurenge bafite zishobora kuba zaravuye ku mateka u Rwanda rwagiranye na Kongo bityo bikaba bigira ingaruka ku banyamurenge babita abashitsi n'ibindi bibazo bagenda bahura nabo ariko kandi twagaruka mu bundi buryo bugaragara tugasanga ahubwo abanyamurenge dufite bakomeye babaye successful babifashijwemo n'u Rwanda kugeza kuri uno munsi y'umunyamurenge ageze mu Rwanda arisanzura kushuko yakwisanzura muri Kongo yewe bana bahaye na ama identification atuma bagenda cangwe se bakora n'imirimo mu gihugu mu giha handi mu bindi bihugu bagiye babamo batagira ayo mahirwe mwebwe nk'abanyamurenge cyangwa se nk'umusesenguzi ubona impamvu z'abari abantu bavuga ko abanyamurenge bagomba kwitandukanya no kwanga u Rwanda bitewe n'amateka yashize kuko akenshi twumva bavuga muri politike ubundi nta mwanzi uhoraho nta n'inshuti ihoraho bigenda bihinduka ariko bagarura amateka cyane ashariri yashize atuma abantu badasabana nkuko byari bimeze abandi bakareba inyungu mu buryo bwa politike bakabona nanone ahubwo abanyamurenge bagomba gusabana n'abandi ndetse n'ibindi bihugu wewe nkawe ubibona gute kuri ico kibazo bo njyewe mbona abantu baravanga kuberaho bavanga icya mbere harimo gusimplify ibintu gusimplify no kuvuga korosha korosha analyse ugahita ukora ikintu kiri aho ngaho ngo kuba u Rwanda rwaragiye muri Kongo byagize nibyo biteza ibibazo z'abanyamurenge aho ngaho ubeshe kuko abanyarwanda abanyamurenge bagize ibibazo muri Kongo u Rwanda rutarigera ruja muri Kongo sibyo ivyo ntubizi muzamuvuga murere intambara zabaye zabzura ibyo byose byarahabaye u Rwanda rutaraje ahubwo ngira ngo abanyarwanda bafashe abantu muri byura so kuvuga ngo kuba u Rwanda rwaragiye muri Kongo rwongereye ibibazo abanyamurenge bafite wenda aho twokumvikana ariko kuvuga ngo nibyo byabiteye nukubesha cyo ni cyambere cha kabiri biriya navuze bya populisme gushaka ko hari abanyamurenge bamwe bazabagira ngo kugira ngo wiyumvishe kuri umunye Kongo ugomba kuvuga u Rwanda nabi biriya ni umutego ni ibintu bifite basese kubera iki tumunye Kongo nkunde nk'umunye Kongo cyangwa unyange kugira ngo mbe umunye Kongo suko ntuka igihugu cyari cyo cyose kubera iki buriya uzubibona cyane hari abanyamurenge nabo batekereza gutyo ni gute abanyekongo bazemera ko turi abanyekongo tutahe tuvuga u Rwanda nabi noneho na bamwe mu bandi bene bacu abanyekongo
akavuga ngo kugira ngo unyereke ko umunyekongo banze uvuge bariya nabe wowe kubera ko utavuga abandi nabe ngo naranje nkwemere ngo umunyekongo sibyo ubone umutego abandi bazabajamwo barahari benshi naho birwa bavuga ngo ni gute abanyekongo bazatwemera utavuga u Rwanda nabe icyo ni cyakabiri icya gatatu njewe nshobora kuba ku giti cyanje hari ibyo nkritika kuri politiki y'u Rwanda ndemezanya nayo ariko sinje kuyikina ndabwo ndu munyarwanda none se umunyamurenge wirwa aja gukina politiki y'u Rwanda yagiye gakini ya Kongo ko aricyo gihuguke ndavuga bo bari mu mahanga bo bana bari Kinshasa harimo aravuga ibazo z'abanyamurenge ukundo barenganye ariko akumva ko kugira ngo abivuge neza nuko avuga politiki y'u Rwanda kwereka atavuga iyi Bugande cyangwa iyi Burundi cyangwa iyi ariko akavuga iyi Rwanda so njewe ngavuga ngo nubwo noba mfite ibyo nonenga politiki y'u Rwanda kubera wenda nikurikira cyangwa kubera nahabaye numva ariko mugenda atari kimwe mu bihugu numva mfite mu activisme yanje ndayijana muri Kongo nkritike ibya Kongo u Rwanda rugenda abanyarwanda bayikine bayikritike nibo bafite inyungu zo kuimprovinga politiki mu gihugu cyabo ko umunyamurenge wavugira Kongo kubera kuja kukritika politiki so na ni hahandi njewe numva ko harimo kurengera bamwe bakavuga ngo nguragenda gufatikanye niba ari n'abanyarwanda baye barwanya ubutegetsi ngo kugira ngo waretse buri bandu bagakina politiki y'igihugu cyabo tugende dukini ya Kongo dushaka ishuko tuyimprovinga dushaka ishuko dukorana n'abandi bavandimwe bacu onye Kongo duteze imbere Kongo abanyarwanda bakore igihugu cyabo bagiteza imbere ba improving tureke ibintu byo kuvanga icyanyuma kuri icyo kibazo buriya ibibazo bya Kongo njyewe ubwite cyanjye uzanibwira ku muti wabyo hafi 80% ugomba kuva muri Kongo uzava muri Kongo ntabwo uzava hanze ntabwo ari mu bindi bihugu ibihugu bya Kongo 80% biterwa na Kongo kandi ibisubizo byabyo 80% bizava muri Kongo ntabwo ari mu bindi bihugu nta gihugu kiza cyubaka ikindi tibihaba na Amerika buriya gira gutya igihugu kigira inyungu zacu buri gihugu kigira inyungu zacu nta gihugu ntabwo ari yowe nije mbira guha amafaranga y'ubusa tabihaba muri gisi ntabyo reka tusoze ikiganiro twakubajije ibibazo byinshi ariko mbere yuko dusoza niba hari ico wabwira abagukurikiye cyane cyane kuko turi mu gikorwa cyo kuvuganira aba victime ariko kandi gisa n'ibibazo byose cyangwa chatewe n'ibibazo twagiye tugarukaho niki wabwira abakurikiye muri ikiganiro wenda mu magambo make nuko njewe mu zukuri nabwira abavandimwe banumva cyane cyane abanyamurenge tuve mu bintu biducamwo bidafite icyo bitumariye kuko akarengane turagakorerwa twese ntabwo ari akarengane gashingiye kuri politiki buriya biratandukanye akarengane umunyamurenge akorerwa cyangwa se n'umututsi muri rusange cyangwa n'abahema aba turi kumwe nabo hano ntabwo ari akarengane gashingiye ku myumvire ya politiki ni akarengane gashingiye ku bwoko pointre wo ubushigikiye puvuare wo utayishigikiye niba uri umunyamurenge niba uri umututsi niba uri umuhema nk'abatwa represente uri murarengana icyo ni cyambere cya kabiri akarengane uwo kakorewe kose ni kabi kagomba kurwangwa reka turebe ikibazo aho kiri mu buryo muri sisiteme irenganya abantu ariyo dushaka uko twafasha kuba nziza no guhinduka kugira ngo abavandimwe bacu babe neza mu gihugu abashaka kuba hanze bahabe abashaka kuba mu gihugu bahabe bafite uburenganzira bwose busesuye buresha nicyo cyangombwa kurusha kuzaza twitana amazina no gushaka kuvuga ibintu bidafite icyo bitumariye twese mu zukuri.